Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo y'umwivanje ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye Yohani rwa Yesu ku musozi, arababwira ati muri umunyu w'isi, ariko se umunyu wakayutse bawusubirishamo iki uburyohe? Nta kandi kamaro kereka kuwujugunya hanze ugakandagirwa n'abahisi n'abagenzi. Muri urumuri rw'isi, ikigo cyubatse ku mpinga y'umusozi ntikihishira, kandi ntawucana itara ngo aryubikeho ikibo, ahubwo arishyira ku gitereko cyaryo aho rimurikira abari mu nzu bose. Urumuri rwanyu niruboneshereze rutyo abantu, kugira ngo barebe ibyiza mukora bakurizeho gusingiza So uri mu ijuru. Iyi ni Ivanjiri ntagatifu. Muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Aya ni amagambo akurikira ingingo nterahirwe Yesu Kristo yari amaze kubwira abigishwa be. Ababwira ko hahirwa abakene ku mutima, hahirwa abasonze ubutungane, hahirwa abatotezwa n'ibindi n'ibindi. Uku guhirwa kwabo rero kugomba kugaragarira no mu ngingo agiye kuvuga, kuko izi ngingo nterahirwe nizo azavuga muri izi nyigisho azavugira ku musozi, zigomba kuzagaragaza umwimerere w'abigishwa be, zigomba kuzagaragaza ubudasa bw'abigishwa ba Nyagasani, kuko bari mu isi, bari kumwe n'abandi, ariko bagomba kugira umwihariko mu bandi. Ntibagomba kugenda nk'abandi, ingendo yawe ni nk'iya shebuja. Ntibagomba kuvuga nk'abandi, bagomba kubaho ku buryo bwihariye. Nicyo gitumye rero avuze ati muri umunyu w'isi, kuko azi ko isi idafite uburyohe, azi ko isi ibishye, azi ko isi yakayutse yabaye igikanka, ko ikeneye uburyohe, uburyohe bw'ijambo rye. Kuvuga rero ko bo ari umunyu w'isi, mbere na mbere tugomba kumenya ko umunyu utanga ubwo buryohe. Mu mafunguro umunyu ntuwubona, ntuwubona, ariko uburimo waba utarimo ukavuga uti haraburamo ikintu, ukumva nta buryohe. Usibye kandi ko gutanga uburyohe, tuzi ko umunyu wakoreshwaga n'ubu ngubu uracyakoresha kugira ngo abantu babike amafunguro igihe kirekire. Ubu ngubu basigaye babishyira muri za frigo na konjerateri, ariko ubundi kera abakuru murabizi ibintu babishyiragaho umunyu bikamara igishyi bakabishyira hariya, umunyu ugatuma bitabora, umunyu ugatuma bitabora. Kuba umunyu rero ni ukugira ngo isireke kubora, kunuka, irusheho kubaho itegereje igihe kirekire. Izo nshingano rero bavandimwe zo gutanga uburyohe no gutanga ubuzima byite ntyo, ni inshingano za buri Mukristo. Tugomba kuba uburyohe bw'isi, uburyohe bw'abo turi kumwe. Kandi Nyagasani aratubwira ngo niba tudatanze ubwo buryohe ngo nta n'ikindi tuzaba tumaze, ni ukujugunya hanze abahisi n'abagenzi bakaturibata. Ati muri urumuri rw'isi, kuko isi iri mu icuraburindi ryo kwiheba, icuraburindi ry'ubuyobe,
turaburindirya amahane n'inzangano n'ubwambuzi n'ubujura n'ubuhemu mwebwe ibikorwa byanyu aba ari byo bizamurikira abandi mu birango ry'ibyiza so mu ijuru ategereje ku isi hose maze babarebereho ubwo nibwo butumwa bw'umwihariko dufite ntabwo ari ukwihandagaza hariya ngo uvuge wamamaze utere hejuru n'amagambo gusa oya Yesu Kristo aratubwira gukora ubwo butumwa muri discretion muri kwa guca bugufi muri kwa kutagaragara muri kwa kudatera hejuru hanyuma abandi bakakureberaho maze nabo bagasingiza Imana Imana Data uri mu ijuru none rero natwe buri wese yibaze aho ari abo babanya abo bakorana aho aca abo bagenda nabo basangira ese ubabereye uburyohe ubabereye ibyishimo ese ubabereye urumuri urabajijura urabayobora ahangaha niho umukuru wacu wa mbere uri tujye twibaza umunsi ku wundi ese uwo turi kumwe mubereye urumuri koko mubereye uburyohe rw'ubuzima yewe ibyo kugira ngo bibe n'ukwemera guca bugufi n'ukwemera nawe kwibagirwa kuko wa munyu ubusanzwe uhari uri hariya uwurora uruzi ariko bawushyira mu biryo ukazimira n'ubugihari n'ubugihari ariko ukaba watanze icyo ugomba gutanga ukaba watanze bwa buryohe na bya byishimo akaba ari umunyu akaba ari urumuri ntirufatika ntirugaragara ariko icyo rwagezeho urakibona natwe rero tugomba gukora duciye bugufi tworoheje tudatera hejuru ahubwo bya bikorwa nyagasana dusaba bikagaragaza abo turibo bikagaragaza abo turibo nyagasani Yesu nabane namwe.